Itangazo ry'ubuyobozi bukuru bw'ingabo za FPR Inkotanyi rigenewe abasirikari ba leta. Basirikari ba gendarme bana b'u Rwanda. Nyuma y'urupfu rwa Perezida Habyarimana wahitanywe n'agatsiko kanze amasezerano ya Arusha, kagashaka uburyo kakomeza gutekesha igihugu cyacu igitugu ako gatsiko gakoresheje abasirikari bari bashinzwe kurinda Perezida, interahamwe n'impuzamugambi za MNDCDR hamwe na bamwe muri mwebwe kautse mu banyarwanda batavuga rumwe na MNDCDR kitwaza n'ubwoko karabatsembatsemba. Umuryango wa FPR Inkotanyi wiyemeje guhaguruka ngo uhagarike ubu bwicanyi. Ingabo zacu zifata icyemezo gikomeye twabagejejeho tariki ya 9/4/94 mu itangazo twanyujije kuri Radio Muhabura. Twabasabye kwitandukanya n'abo bicanyi, tubamenyesha ko uzabangamira ingabo zacu tuzamurwanya kuko azaba yiyemeje gufatanya n'izo nkoramaraso. Niko byagenze kandi urugamba ruracyakomeza. Bavandimwe, umutwe w'abajepe twabamenyesheje ko ugomba guseswa, abagize uruhare bose mu bwicanyi tukabashyikiriza amategeko. Ntibyumvikana na gato ko hakiriho abasirikare bamwe bagishyigikiye abo bicanyi. Ntiturumva impamvu mukomeje gukoreshwa n'agatsiko kisha inzirakarengane ibihumbi n'ibihumbi mukarenga mukita ingabo z'u Rwanda. Ntiturumva na gato impamvu mwemera mugategekwa na bamwe mu ofisiye bakorera agatsiko mwari mukwiriye ahubwo kurwanya. Ni kuki mwemera irangirwa leta yasindika ubwabo na kambanda? Inkoramaraso zaturushye muri intambara murazizi n'abategetsi bamwe babayobora ni bariya bise leta, ni bamwe mu baprefe n'ababurugumestiri bari ku isonga y'ibitero by'interahamwe n'impuzamugambi zigiye kumara abanyarwanda. Twebwe twiyemeje kubarwanya kandi tuzabatsinda. Twongeye kubasaba kwitandukanya nabo bicanyi hakiri kare, mumenye ko batangiye kwigira mu buhungiro mu gihe mwebwe mukomeje kumena amaraso yanyu ku maherere. Mugomba gushyigikira ingabo zacu aho ziri hose mu Ruhengeri, Ibyumba, Ikibungo na Kigali. Nimwegere ingabo za FPR mwiga uburyo mwakwifatanya kuko ntacyo mupfa. Tubahamagariye gukora ibishoboka byose mudatinze mukanga gukomeza kurohwa n'agatsiko k'abicanyi, ahubwo tukifatanya kugahiga. Mumenye ko nta musirikare utaturwanya tuzarwanya. Mureke kandi kwiyoberanya no kwivanga mu baturage mwambara imyenda ya gisivili. Nimwigaragaze mudatinya, muzafatwa neza amabwiriza yatanzwe ku nzego zose z'ukuntu muzakirwa. Ahubwo tuzafatanya gukora umutwe w'ingabo uzabungabunga umutekano w'abaturage, ntihazongere kumeneka amaraso mu gihugu cyacu. Ufite amatwi niyumve, ufite amaso narebe. Ntidushidikanya ko ababona aribo benshi. Murakoze. Operation Turquoise ntiyaciye intege ingabo z'Inkotanyi, ntiyanaziteye n'ubwoba, ahubwo zarushijeho gukaza umurego. Maze tariki ya 4/4 Kigali Capital na Butare biba bigeze mu maboko y'Inkotanyi. Ubwo urwa Gasabo ruba rurabohojwe. Muri uwo mugoroba impundu zivuga mu barukunda, naho umuborogo ucura mu baruhekuye. Yeah.
se nihe wakumvira ibiganiro byigisha amateka n'ubutwari bw'abanyarwanda nihe se wakumvira ibiganiro byigisha umuco utarico ahandi ni kuri YouTube channel ya Intsinzi TV. Intsinzi TV irashimira bakoze subscribe inashishikariza abatarabikora kudacikwa n'ibi biganiro byiza byigisha Intsinzi TV ni igicumbi cy'ubumenyi bushingiye ku mateka n'umuco nyarwanda.